Hari igihe kijya kigera ukumva nta kintu urimo urakora, ukumva ubuzima bwawe burimo burapfa ubusa, ye ukabona umwaka ugiye kugenda, ariko nanone yakitegereza ibyo ukoze mu uwo mwaka ukabireba ukabibura. Nta kintu gitangaje, nta n'igishyashya cyane, kubera ko abantu duta umwanya rwose munini w'ubusa. Reba witegereje, tumara imyaka 10 kugira ngo tubone diploma byibuze ya kaminuza, nanone ntabwo tuba turangije kuba twakiga, ugasanga turimo turabona akazi mu myaka yacu igeze muri za 30, 27, ugasanga nanone retirement age igeze ku myaka 50, 60, icyo gihe ukabona uvuye mu kazi nyine ngo urashaje. Birumvikana icyo gihe ukoze igihe gitoya cyane. Abantu benshi twicaye twiteze neza ko ubuzima bwacu buzatangira tugeze mu myaka mikuru, ariko nanone turacyiteze ko ubuzima bwacu butaratangira, kandi ubuzima bwo bwamaze kuba bwagenda turashaje. Noneho ikibabaje kinateye inkeke, nta nubwo tubona neza ko ubwo buzima nyine burimo burirukanka, oya, ahubwo ubuzima burimo burirukanka ntacyo turageraho. Nanone ubuzima tubaho tukabaho turi ku gitutu cy'isi, tukabaho ubuzima tudakwiye ko twazibuka neza ko twigeze kububaho. Mbega ikintu kibabaje! Ese dukeneye ko twabaho ubuhe buzima? Murakaza neza ikiganiro bakita Isi n'Abantu, naho njye gutegura ndetse nkana kugezaho ndi Oliver Harregra. Ni muri mushyashya, utibagirwa kugenda ukoze subscribe. Ikintu cya mbere gishobora kuba cyatuma ubaho ubuzima bwawe neza witonze kandi ukabujyana gake y'ibintu bikakubyarira umusaruro, cy'ingenzi ugomba kwitaho, banza ushyire telefone yawe ku ruhande. Ati ngo ni ukubera iki? Social media cyangwa se izi mbuga nkoranyambaga ziremye ku buryo abakiriya bacu ari njyewe, ari wowe, ari uriya. Reka nguhe urugero rutoya, ufite business yawe. Iyo business uba ushaka iki? Uba ushaka abakiriya bahora iteka ryose nyine bakonsuminga ibicuruzwa byawe. Bizagusaba imbaraga zose, uzakora igishoboka cyose ku buryo babakiriya bawe ari uzabahora mu matwi nyine, uzakomeza gukura intention yabo. Uko niko social media zibigenza, niko izima nkoranyambaga zibigenza, zikora ibishoboka byose kugira ngo uhore kuri telefone. N'ikimenyimenyi gihari ni uko urimo urareba iki kiganiro, nawe urimo urascrolling ugenda ureba ibindi biganiro by'amatitle, cyangwa se ukaba uri mu kazi kawe wafashe ugashyiramo ekuteri mu matwi ukiyumvira ikiganiro cyawe. Nimba ashyize ekuteri mu matwi ugakumva ikiganiro, birumvikana. Niyo mpamvu akenshi ndakoresha ibintu by'amashusho, kubera ko ndashaka ko mwiga, ariko nanone bitabahagarikiye imirimo. Izi mbuga nkoranyambaga rero uburyo zimeze, zikoze ku buryo zikumarira igihe. Ngaho tekereza, iki ni ikiganiro wenda cy'amashusho gifite iminota 30, nta kindi kintu urimo urakora, mbega nyine uri kuri concentration y'icyo kintu gusa. Byange bikunde, iminota yawe 30 ndayifashe mu munsi wawe, umasaha yawe 28 fashe iminota 30, birumvikana kinyuzaho kabiri ku munsi, kandi akenshi aba ari iminota 30 n'isaha, sigaranye amasaha 23. Ubwo mvuze ku muntu ukurikirana ikiganiro cy'Isi n'Abantu gusa. Noneho tekereza, nimba ureba iki kiganiro cy'Isi n'Abantu ukaba ureba n'ibindi biganiro, ushobora gusanga izimwe nkoranyambaga uzitaho amasaha arenze 3 cyangwa se 4. Ariko ngiye kugira ngo mbyoroshye, mbikora gutya nyine bidafite amashusho ari amajwi, kugira ngo ushyire koteri mu matwi cyangwa se utereke telefone hariya wumve ibyo nkubwira unakora akazi kawe. Nutabyitaho gutya uraza gusanga social media zirimo zirakuzamura mu kintu cyitwa kurira igihe no kureba ibintu, ugatangira gufata ubuzima bwawe ukabukompara n'ubw'abandi. Ugomba kumva neza ko izi mbuga nkoranyambaga, izi telefone, agashya kose kaje, umukiriya ni wowe. Ariko se wowe kurimo uraba umukiriya? Nicyo urimo urashyira ku isoko, nicyo abantu benshi tubura. Turyohewe no kuba abakiriya, ariko nanone ntitureba ibyacu. Ukeneye kugarukana ubuzima bwawe ukabugira mu biganza byawe. Ubuzima bwawe wibuharira telefone. Wikumva neza ko udafite telefone abaho wabaho. Ukeneye kugaruka kuba umuyobozi w'ubuzima bwawe bwiyoborwa na telefone. Telefone rero igakwishyira ku ruhande, wituma telefone kukontrolira ubuzima. Ikintu cya kabiri buri ikwiye kuba wakora ndetse ugashyiramo imbaraga, ugomba kuexperiencinga, ugomba kugerageza ukabaho ubuzima bwawe. Abantu benshi bari ariko nta na rimwe baraho ubuzima bwabo. Abantu benshi nibitegereza nawe urimo urakurikirana iki kiganiro, uraza gusanga ubuzima bwawe ububaho mu buryo bumwe. Niki kintu gishyashya uzana mu buzima bwawe, uretse kubyuka mu gitondo ugafata wenda uwo mugati cyangwa se ibyo kurya bya mu gitondo baguteguriye, ukajya mu kazi ukora, ukagakora cyane, ukajya muri transaction z'akazi, kuri stock, va kuri stock, bagutuma hariya, ujya hariya, wenda ujya mu murima, uva mu murima, byinshi nyine mukora, abacuruzi, abari hanze, kujya mu makampani, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko se turetse ibyo ngibyo,
hari ikindi gishyashya wigeze wikore uri wumve nyine uri muri abaho ubuzima wishimiye kuba wabaho. Hari ibintu biri hano ku isi bigenda mu bwonko bwacu bikatwoza bikatwibagiza abo turibo bikatwibagiza ubuzima tugomba kuba twabamo. Benshi cyane imiryango twayishyize ku ruhande kandi imiryango ni iy'ingenzi. Ndakubwiza ukuri ko n'ubundi uza gusanga ibyo wirukankiye hari igihe bidafite icyo bimaze mu gihe utakontroli uburyo ugomba kuba wabigendamo. Hari byinshi cyane mu buzima wakora kandi bikagushimisha ukabikora ku giti cyawe. Nta mpamvu n'imwe gukora ikintu ubona neza icyo kintu utagikunze mbega ugikora umeze nk'aho urimo urakihatirizamo aho ubundi nta bushake na buke ufite gukora icyo kintu. Ndakubwiza ukuri mu isi hari amahitamo menshi ahubwo uri tayari kuba wafata inzira ushaka. Ikintu cya gatatu, gabanya umuvuduko wumva neza ko ushakaho ibintu. Hari abantu bumva neza ko bakeneye gukira. Urubyiruko rwinshi, abasore benshi bari ku muvuduko uteye ubwoba wo gushaka gukira, bakumva nyine ko bashaka amafaranga ku kibi n'icyiza. Ariko se ni bangahe bayabonye? Uretse kugenda tugashyushya imitwe nyine ugasanga umwana mu myaka yiwe mikeya uramureba ukagira ngo ni umusaza. Kubera iki? Ntabwo akiryama, ntabwo akiyitaho, arashaka ubutunzi. Ushaka amafaranga nibyo, yewe ni nibyo agaciro. Ariko nanone ujye wibuka neza ko impamvu urimo urashaka ayo mafaranga ni ukugira ngo uzabeho neza. Ngaho tekereza niwica ubuzima bwawe, ubwo se uzabaho neza ryari ko ari hahandi ushaka ibintu wamara kubigeraho ugahita upfa cyangwa se ugahura n'ibindi bibazo? Kubera iki? Ntabwo witaye ku buzima bwawe bigishoboka ko wabwitaho. Hari igihe kigera bikanga neza bitewe n'uburyo wafashemo ubuzima bwawe. Jyana ibintu gakeya wige kubaho umunsi wawe igihe uriwo ukibemo bitabangamiye ibindi ugomba kuba wakora. Ariko ibyo ukora nabyo ntibibangamire ubuzima bwawe. Nimba ukora cyane ni byiza kora cyane, ariko nanone wisigarize igihe cyo kuruhuka, wisigarize igihe cyo gufata nyine agapoze umenye neza ko nawe uri umuntu nk'abandi. Uri umuntu nk'abandi, nawe utandukaniye n'abandi. Ubuzima kubujyana gakeya ni ibintu byoroshye cyane. Birumvikana, tangira ukora ibyo ugomba gukora. Nubirangiza uvuga ati nimba ndangije gukora ibi bintu ndafata igihe nganire n'umuryango wanjye. Mbega nyine ugire umwanya wo kuganira wo kuba muri sosiyete, wiba umuntu ufokasinze ku kazi cyane wiyibagize n'ibindi by'ingenzi. Ni kangahe ufata umwanya ugateka bya biryo warya gukira umwana mama wawe yagutekeraga? Ntabwo ubiheruka. Ndakubwiza ukuri ko buriya uko ukora ibintu ukunda, ukubaho ubuzima urimo uranabubaho, birumvikana uzanakora ibintu byawe ubyishimiye kubera ko uzaba wumva nyine nta mbogamizi. Ariko uko ushaka amafaranga ibindi byose ukabishyira ku ruhande, yego uragenda uyashake n'igituto, wumve neza ati nimara kuyabona nzajya nakora bya bindi byose nishimiraga. Ariko n'ubundi ntabwo ariko bigenda. Ukugira amafaranga menshi, ukugira ubutunzi bwinshi, ni nako n'inshingano n'ibyo ugomba gukora biba byinshi. Ntabwo uzabibonera umwanya. Nimba utarabyitoje umenye neza ko muri ka kazi kawe katoroshye uboneramo umwanya wo gukora ibintu bigushimisha ngo ubeho ubuzima bwawe, bizarangira nyine ubuzima bwawe buri kuri rush, buri ku muvuduko wirukanka cyane. Usange wiburiye igihe, jya wiha igihe. Kwiha igihe no kujyana ibintu gake gake. Ikintu cya kane, ongera ushyire ku murongo cyangwa se ongera ushyire imbere ibyo ukeneye cyane kugira ngo ubeho neza. Birumvikana ni ubuzima butarimo stress. Ubuzima butarimo stress nicyo kintu ukeneye. Yego stress ntizigera ibura mu buzima, ariko nanone wituma stress ikomeza kuba stress cyangwa se ikomeza kuba yazamuka ngo igere ku kigero nyine kirenze cyane ikigomba kuba yageraho. Buriya byange bikunde uri umunyabwenge ndetse uzi neza ibyo ukeneye cyane kuruta ibindi. Nta wundi muntu wakurutira kumenya ibyo ukeneye, ariko nanone urabyirengagiza. Ni kangahe wumva neza ko ukeneye kuza ujya gusenga buri cyumweru, ariko nanone kubera akazi urabyirengagiza? Ni kangahe wumva neza ko ukeneye gusura iwanyu, ariko urabyirengagiza? Ni kangahe wumva neza ko ukeneye kujya kureba abarwayi ukeneye gufasha, ariko still urabyirengagiza? Ni ibintu uzi neza ko ukeneye, ariko urabyirengagiza. Rero kumenya neza ko ukeneye ikintu hanyuma ntugikore bikuzamuramo ikintu bita stress idashira. Kumva neza ko hari ikintu ugomba gukora ariko utarimo urakora. Ikintu kigoye ndetse kibabaje mu buzima ni ukumara igihe cyawe cyose ukora ibintu udashaka kandi uzi neza ko hari ibyo ushaka ushobora kuba wakora. Ugomba kujya umenya ibyawe. Nimba uri umukozi wanjye ndagukoresha nyine kubera ko nzi ibyo nkeneye, kandi ibyo nkeneye ngomba kuba nabigukuramo. Ibyo ukeneye ntabwo mbyitayeho. Birumvikana n'utamenye neza ko nawe hari ibyo ukeneye ugomba kuba washakira igihe, bizarangira nyine urimo urita ku byo nkeneye kuruta uko wita ku byo ukeneye.
igiye uzakora ibintu byawe cyangwa se buri kimwe cyose uri murakora ukumva kimwe kiragenda uburyo ugishakamo icyo giye ibintu bizaba byagiye mu murongo ntukaje byibagirwa ikintu cyagatano ese ibintu bigushimisha ni ibihe ese urabizi buriya buri muntu wese yakabaye afite liste cyangwa se haraho wanditse ibintu bigushimisha nyine ubizi neza buri cyose kigushimisha ukaba ufite aho wacyanditse ku buryo uzajya ugenda ukareba kuri iyo list ukavuga ati wow uziko ndaheruka gukora iki kintu kandi cyaranshimishije nigeze kugikora numva kirashimishije ukagira nyine menu cyangwa se akaliste k'ibintu bigushimisha buri muntu wese yaba njyewe yaba wowe tuba dufite ibintu byinshi bidushimisha bitandukanye kandi ariko nanone ibyo bintu bidushimisha benshi nta nubwo tubyitaho nta nubwo tubishyiraho umutima kandi mu by'ukuri turabizi neza ko ari byo bintu bidushimisha ibyo bintu bigufasha iki hari igihe ubona igihe gitunguranye rwose ugasanga uraho nyine nta kintu ufite urimo urapfa ubusa ariko still ukabura icyo uri buze kuba wakora muri cya gihe ugasanga n'ubundi nyine kigupfiriye ubusa kandi wakabaye ukora bya bindi bigushimisha buriya kugira ibintu uzi neza ko bigushimisha ukaba ufite ahantu wabyanditse nabyo bigira umumaro cyane kuruta uko utabigira nyine cyangwa se wabyirengagiza ngaho tekereza nimba wumva neza ko wenda gukora ikintu runaka bigushimisha rugutera indabyo cyangwa se kugira ibindi bindi aho kugira ngo ubone isaha cyangwa se amasaha atatu uta umwanya uri kuri TikTok uri kuri YouTube byaruta cyane ugahita ufata uwo mwanya ukajya kwiga uburyo batera indabyo ukabipratika ugahinga ugakora nyine bya bintu bya kera wakoze ukiri umwana akoraga ku ishuri bigushimisha utakibuka kubwiza ukuri nukora icyo kintu nicyo kintu kizatuma ufata agafoto cyangwa se ufata aka video ukumva ugashyira kuri stati kubera ko wakoze nyine ibintu iteka ryose wahora gukora ariko waburiye umwanya kintu cya gatandatu buriya ugomba kuba wakora ntujye gukora ibintu ujye ugira spirit yo kuvuga ati ngomba gukora ibintu byinshi uno munsi ku buryo ejo uzabona umwanya uhagije buriya nanone iki kintu kiri mu kintu gigora abantu benshi kumva ati niba ushobora gukora ibi bintu none ndabikora mbirangize ibi nizabirekerejo come on gute utashyiramo imbaraga ngo ukore ibintu byinshi hanyuma n'ibyejo wenda ubikore wenda n'ibinashoboka n'ejo handi ubikore uno munsi ahubwo icyo gihe kindi cy'ejo hazaza uzabona igihe gihagije nyine ntuzakora ibintu uri kuri rush nta mpamvu n'imwe yo gukora ikintu ngo nuko ubona neza ko ufite umwanya gukomeza kugikora ngo ugikore ari gike oya bikora ari byinshi ahubwo wa mwanya w'ejo cyangwa se uzakurikiraho uwo mwanya uzawukoreshe mu kwiga ibindi bintu bishyashya ujye wibuka neza ko abantu bose bakize ntabwo bakoze kubera ko bakoraga igihe nyine mu gihe cyacyo ahubwo bakoraga ibintu byinshi mu gihe gitoya gukora ibintu bikeya mu gihe kirekire ibyo nta musaruro bigira ugomba kugira spirit ivuga ati mu gihe natangiye ibintu ngomba kubikora vuba cyane bishoboka kandi ngashyiramo imbaraga binsaba byose kugira ngo byibuze nisigarize igihe cyo kwiga ibindi bintu nta kintu kizigera kigushimisha nko kubona akazi kawe cyangwa se ibyo ugomba kuba wakora byose byakozwe neza kandi wareba ukabona uracyafite igihe cyo kuba waruhuka ibyo bintu birashimisha jya wiganiriza urebe icyo ukeneye kuba wakora hanyuma icyo kintu ugikore kandi ushyiremo imbaraga ku rwego ruri hejuru ikintu cya karindwi buriya abantu benshi badakunda kuba bakitaho ni ukumara igihe ahantu hari natire cyangwa se ahantu nyine kure cyane y'akazi kawe buriya kuba mu kazi kawe ni byiza tubitumubaho ariko nanone hari igihe usanga umaze umwaka umaze amezi angahe utarajya hanze mu biti cyangwa se ujya ahandi handi uretse kuva iwawe ugatega ukajya mu kazi ugakora ukongera ugasubirayo umwaka ukikubita rwose byange bikunda hari icyo urimo urabura jya ufata umwanya uvuga ati ngomba kujya ahantu hari nature ahantu hatuje aho hantu hatuje ukagenda nyine ukahaguma igihe kinini cyangwa se igihe runaka binagufasha gutekereza neza bigufasha kuruhuka mu mutwe ukazagaruka mu kazi umeze neza birumvikana nimba buri kwezi ukora cyane ujye uvuga ati ngomba kwisigarizamo umwanya cyangwa se igihe nanjye nkagira aho ngenda nyine nkaruhuka nece cyangwa se ahantu nyine hari natile akenshi cyane hakuruhura mbega hazana indi mitekerereze bituma ubona isi neza bituma ugarura inzozi zawe nimba waravukiye mu cyaro waravukiye mu mashyamba none ukajya ahantu mu mashyamba bituma wibuka bya bihe byawe bya kera wagiye unyuramo mbega nyine bikagenda byakiserera bikagenda bihindura imitekerereze yawe biragoye cyane ko uzigera umenya akamaro k'ibyo nyine byo kuba ahantu hari natile utarahajya wowe uzabigerageze gusa uvuga ati nimba maze igihe kinini nkorera mu mujyi
keneye byibuze umunsi umwe iminsi ibiri ngende kure cyane y'umujyi ngende ahantu mu mashyamba ngende nyine ahantu mu byarukuntu witegereze urebe uburyo imitekerereze yawe izahita ihinduka uzumva uburyo wumva umerewe uzumva uri ikiremwa gishyashya wumva utandukanye cyane n'uwo wari urimo mu mujyi nibwo uzahita umenya neza ko ino mijyi tubamo tumeze nk'aho tuzirikiye muri gereza bita akazi no gukora cyane ikintu cya munani buri ugomba kwitoza kandi ugashyira mu buzima bwawe ugomba kwitoza gusoma ariko ugasoma uri muri entertaining cyangwa se uri muri ishimisha cyagiye ububona nyine ushaka kwishimisha kavuga tereka mfata igitabo mbe nisomera gusoma nyine bikaba ari yo hobby yawe bikaba ari byo bintu bigushimisha buriya reka ngira ikintu kimwe mbabwira cy'ingenzi kandi mugomba kwitaho uko ubwonko bwawe ubona akazi ako kazi ukagenda nyine ugafokasinga kuri ako kazi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ubwonko bwawe burasinzira niyo mpamvu buriya nimba ufite ikintu kimwe ukora ni byiza cyane kugikora gikore neza ariko nanone ujye wiyibutsa ujye n'ahandi uchallenging ubwonko bwawe kubera ko ubwonko utabukoresha burasinzira nyine buragenda bukaba umunebwe bugafokasinga kuri cya kintu urimo urakora gusa kandi at the end of time ubukene no kuexperiencing ibindi buriya gusoma rero ukavuga ati okay nima ndangije iki gitabo kivuga kuri ICT ngiye gusoma ikivuga kuri business nima ndangije iki gitabo kivuga kuri business ngiye gusoma kuri iki ngiki ni nayo mpamvu akenshi cyane abantu bankurikirana cyane mubona mbavangira kenshi ndabavangira no kugira ngo okay nimba warampaye igihe cyawe wumva neza ko tugomba kuba twabana iki gihe nimba uvuga ati iminota yanjye nyine mba ndimo ndaruhuka ntari ku kazi ndaba ndimo nakurikirana ikiganiro cy'isi n'abantu kunyuze muri finance mu mafaranga ngushyire mu buzima busanzwe ngushyire mu rukundo mbega nyine kugira ngo hose nk'updatinge ubwonko bwawe nyine bukanguke bumenye ati uzi ko wamugana ibi bintu ari byo kuruta cyane ko twafokasinga kuri finance cyangwa se ku rukundo ikintu bita nyine gukangura ubwonko ujye ukibuka ndetse ukiteho cyane ikintu cya cyenda iki ni ikintu cy'ingenzi cyane niba utanakifite mu byaruta cyane uno munsi ugatangira ko wakihigamo ikintu bita gukora ibintu bishyashya ushobora kwibwira ati gukora ibintu bishyashya wenda ni ibimbyarira inyungu ni ibituma ngira aho mva nkagira aho njya yego ni byiza cyane ariko nanone ikintu cyose uko ari gishyashya cyaba kikubyarira inyungu cyaba kitakubyarira inyungu haba ari ukujya ahantu hashyashya haba ari ukugerageza ibiryo bishyashya haba ari ugukora ikintu nyine gishyashya ariko nanone ubona neza kitari kuza kukwangiriza umubiri ariko ukagerageza ibintu bishyashya ukavuga ati okay nimba nari ntuye hano i Kigali mpamaze iki gihe byagenda gute nimba mfashe vacation cyangwa se nimba mpaye off y'iminsi icumi nkajya kuba mu cyaro ahantu runaka bahinga uko experiencinga nyine icyo kintu buriya bituma ugenda usobanukirwa ukamenya ubuzima abantu bamwe babayemo ukamenya akababara abantu bamwe bahura nabo ukamenya ibyiza ufite ariko utazi neza ko ufite ukamenya ibyo kwishimira impamvu utishimira ibyiza ufite cyangwa se ubuzima ufite ni uko utarajya muri ba bandi bafite ubuzima buri munsi y'ubwawe bababaye cyane kuruta wowe niyo mpamvu utishimira nyine nawe ibihe ufite ikintu cya cumi buriya cy'ingenzi nacyo nuzajya ufata daily life cyangwa se journal yawe agatabo wandikamo ibintu nyine ukoramo buri munsi ku gatabo ujye ukitaho cyane tuvuge nimba wapanze ati ibi bintu ngomba kuba nabikora uno munsi bikarara birangiye tukajye urangiza umunsi wawe ibyo bintu utabirangize ku giciro icyo ari cyo cyose bigomba kuba byagusaba buriya hari igihe wita ku bintu iyo udafite kalendari cyangwa se ikintu kikuyobora umuyobozi wawe birangira utannye ibyo wagomba gukora ntubikore ariko mu gihe ufite aho wanditse ibintu uri buze ko wakora niyo ugiye gutana cyangwa se ugiye kurengera cya gitabo urakirebamo ugahita uvuga ati ah ziko ndengejeho iminota itanu ugahita uvuga ati okay nimba ari byo ntakoze ndabistopingira ngaha reka nkore ikindi gikorwa kiri buze kuba cyakomeza kubera ko nyine nukomeza kwita kuri icyo kiri buze kwangiza n'ibindi ariko ibyo byose ubibwirwa n'iki nuko wapuraninze umunsi wawe ufite igitabo imbere yawe ikintu cya cumi na rimwe ugomba gutangira kwiga kuvuga oya ndetse ukayivuga ahantu henshi cyane buriya umuntu wese cyangwa se ikintu cyose ukibwiye yego cyangwa se ukemerera ikintu umuntu ahita abona neza ko possibility zose zishoboka igishoboka cyose nyine gishoboka kuba cyashoboka kuri wowe byose bivuye kubera ko uvuze yego ujye witondera kuvuga yego cyangwa se kubwira umuntu uti yego kubera ko iyo uvuze yego uba uvuze ati birashoboka ndabikora rero hari igihe umuntu agufatirana kubera ko nyine utazi guhakana ariko iyo ufite oya cyangwa se ukamubwira ati rindira ntabwo mbikwemere nta nubwo mbiguhakaniye urarindira igihe runaka nzi kuba nagusubiza
icyo giye bari ikintu cyiza cyane kubera ko ubona igihe cyo kwitekerezaho kandi wa muntu wamubwiye ko bishoboka cyangwa se bitanashoboka bitewe n'igisubizo uri buze kuba wumva nyine ufite icyo giye uba wiyubatsemo ikintu cyahatari kintu cya 12 ntabwo nimba uri muri business cyangwa se urimo urakora ikintu cyose project zose ubonye cyashya ugomba ko wazikoraho ugomba kwiga kuvuga oya kuri zimwe muri project rwose kabana nubwo wabubona ziri buze kuba zaguha inyungu ariko still kavuga ati oya reka mbireke kubera iki hari ibintu bo warubatse ndetse hari indi sura ubushakamo ibintu rero nutabasha kuba wa maintaining iyo sura yawe ukirukankira ibindi bishobora gutuma ya sura yawe cyangwa se ibyo kunze wumva neza ko ataye igihe ubireka ukagenda mu ibyo bintu kubera ko ibyo bintu nibyo bifite inyungu kano kanya hari ikintu ugomba kuba wamenya buriya ikintu kizakubyarira inyungu ndetse ikagutumbagiza cyane ni igihe wa focusinze ku bintu byawe by'ingenzi main things mbeganye bya bintu wumva neza ko kunze wumva wahoze iteka ryose nyine urota ko ugomba kuba wabigira ukabifocusingaho ibyo bintu nibikubyarira umusaruro bizakubyarira umusaruro wumva wishimiye ikintu cya 13 nacyo ni ikintu cy'ingenzi buriya ujye ugerageza byibuze mu cyumweru nka gatatu ujye uryama mbere y'amasaha abiri tuvuge nimba aravuze ati nzajya ndyama wenda saa yine cyangwa se saa tatu uvuge ati uno munsi ndaryamaho imbere amasaha abiri ariko mbyukire isana byukiraga ushobora kuvuga ati ndacyari muto ya mfite imbaraga ndakora cyane nta kibazo yego nibyo urakora ariko nanone ujye wibuka neza ko gukora cyane atari byo bituma abakire baba bakire ukeneye gufocusinga ukeneye gutekereza cyane ku byo ugiye kuba wakora ukeneye kwiga uburyo bushyashya ugomba kuba watezamo imbere ibintu urimo urakora uno munsi buriya iyo uryamye biba bimeze nk'aho ubwonko bwawe urimo uraruhutsa nyine urimo urabutegura neza cyane bukaruhuka bihagije nabwo niba ujya gukora buraguha resulti nziza kubera ko nawe wabuhaye ikiruhuko nyine cya nyacyo gihagije uzabigerageze cyangwa se waba warigeze kubigerageza ukaryama mbere y'igihe hanyuma ukareba uburyo uribuze kubyukomeze ubyuka nyine wumva uri fresh ufite courage wumva nyine witeguye gukora akazi kawe kandi ukagakora neza kandi koko bikanagenda gutyo ugatanga umusaruro no kubera iki ubabonye nyine igihe gihagije cyo kuruhura ubwonko bwawe buriya ni imashini uko bigenda kose iyo zikoze cyane zigashyuha barareka zikabanza zigahora rero n'ubwonko bukeneye kuba bwaruhuka ikintu cya 14 buriya ugomba kwitoza ndetse ukagikoraho neza no gutangira ukabaho nk'umwana none cyangwa se ukitoza gukora ibintu nk'iby'abana akenshi cyane abantu iki kintu barakirengagiza ariko niwitegereza impamvu abantu benshi bakunda abana ni ukubera ibikorwa byabo nyine n'uburyo bagenda bitwaramo nawe rero utangiye kwitoza kubaho nk'abo ukagira ibikorwa nk'ibyabo nicyo kintu kizagira agaciro kandi kizakugirira umumaro kubera ko mu buryo bumwe cyangwa se ubundi tuba dukeneye ahantu turi buze kuba twakisanzurira uzitegereze buriya abagabo cyangwa se abamama kenshi cyane bakunda kumarana igihe kinini n'abana babo mbega uba ubona bameze neza bishimye no kubera iki buriya nta muntu n'umwe udakunda ibihe byiza abana bagira nawe rero ugomba gutangira kwiremamo icyo kintu cyo gusubira ibwana ukibuka bimwe wakoraga ukajya mu byicundo ibintu nk'ibyo nyine tu kenshi cyane rero abantu bafatira n'abana babajyana nabo bakajya babikora ariko ntawaguhana rwose kubikora nawe uri mukuru narababwiye ati ubuzima ni ubwawe imibereho ni iyawe kwishimana none ni ibyawe ujye ubyibuka ikintu cya 15 buriya nacyo ni ikintu cy'ingenzi cyane ugomba kwiga iga guturisha ubwonko bwawe ubeho mu nzu yawe uryoherwe n'intebe wiguriye mbega nyine ibintu byawe wagiye ukora ugira igihe cyo kubiryoherwa kubera ko none akenshi cyane hari ababigira ariko none ntibabiryoherwe mpaka bapfuye hari igihe kimwe uzicara ugatekereza ukamenya neza ko buri kintu cyose ufite mu nzu yawe cyavuye mu mafaranga ayo mafaranga nayo yavuye mu ibyo bintu nayo nuko wari ufite igihe cyo kuyakoresha nyine nicyo gihe wakoresheje imbaraga zawe n'ubushake wari ufite mu icyo gihe nyine kugira ngo ugere ku ibyo bintu wahoze iteka ryose urota kuba wageraho none wamaze kuba wagera nyine ku bintu iteka ryose wahoraga iteka ryose wumva neza ko ushaka kuba wageraho none bigiye kuba byakubera ikibazo mbega ntabwo gishaka kuba wakicara nyine ngo utuze urebe iby'ingenzi yego nibyo wabigezeho ariko nanone tangira utekereze uburyo bushyashya ugomba kuba wabaho tangira utekereze ko bya bintu wabonye bitagiye kuba bya binzitizi cyangwa se utagiye kuba wabura umwanya wo kubiryoherwa none se nubyuzuza ubundi ejo bundi bwo ugapfa birakumarira iki ujye ukora ariko nanone wibuke neza ko ugomba kubaho ubuzima bwawe ugomba kuryoherwa umusaruro wawe ugomba gutembera mbega nyine ukagira igihe mu kwezi
mu meza ngabitewe n'igihe wihaye karyoherwa n'ibintu byawe ugatumira abantu bakaza muri yanzu yawe wubatse biganyine ukagira igihe nawe ukirirwa mu rugo bigukuru turimo ibintu nk'ibyo ngibyo just ukaryoherwa n'igihe cyawe mu bitoyo ufite mu byinshi ufite ukaryoherwa n'igihe cyawe ugakora akazi ariko nanone ukamenya ko ari igihe uri buze ko wagira ugasohoka muri make yawe ukayarya ukishima ukenjoying ukagaruka ejo ukajya mu kazi ubuzima bugakomeza nta mpamvu yo kwizirika ku bintu ukibagiza neza ko ufite ubuzima abakire buri abayadushuka abakire baguha akazi ukakabakorera bo bakajya Dubai kwenjoyinga bakamara y'ukwezi ukora banaza wowe bakaguha umunsi umwe cyangwa se iminsi ibiri yewe rimwe na rimwe nayo ntuyibone birumvikana barikunda cyane rero nutiga uburyo bwo kubana nabo kandi utisha akazi kabo kandi nanone nawe ukishima bizakubyarira ibintu bitari byiza buri cyose iyo kirengereye birangira icyo kintu kitagenze neza nibyo ngibyo nabashaka kukubwira guhera uno munsi utangire urebe iby'ingenzi ubishyire nyine mu ngiro kugira ngo nawe ukomeze ubeho neza wibaho utariho kubera ko n'ubundi ikigira agaciro ni ubuzima tubaho ibindi byose biza nyuma mwakoze cyane kubana nanjye naho njye gutegura ndetse nkanakugezaho nk'ibisanzwe ni Oliver Gra ikiganiro cyo bakita isi n'abantu tibagirwa gukanda like ndetse no gukanda subscribe kugira tujye tubana nyine mu biganiro nk'ibi bikugeraho buri munsi ciao ciao hasta la vista.